ingamba nafashe nuko nayo kuzishyura ukwezi kumwe nzafata nkayagura shitingi ajyamo ku muhanda nkashinga burende iyo turi hafi kwishyura turemera tukanywa n'igikoma cyonyine ku ijoro ariko tugateganya y'inzu impamvu gukenera nyine ni ubukene nko guca umutwe gusa nk'uwacaye umutwe bikewe n'abandi bagenda basesereza gutyo abayobozi bagiye batandukanye hari abayobozi beza hari nk'abayobozi babi nitwa Isheja Ndero Erivine mfite imyaka 6 twasuye umuryango turashaka batubwire ku mibereho yabo ngire none Andre yitwa Mukamana Cecile mutubwire ku mibereho yanyu uko mumeze n'uko abana bameze imibereho yacu iragoranye mu bihe bya none ndetse nitugira naho tuba naho twabaga n'ubwo hatarebeka turenda kujya gushinga shitingi ku muhanda nabo bari kudusezerera shuti zihumure shuti z'abadukurikiye muri uyu mwanya reka mbasabire umugisha w'Imana kandi mvuge nt'Imana data ihaze kwifuza kwanyu n'imitima yanyu nge Ndikuzo Emmy hanyuma nageze hano mu kiganiro ihumure nifuzaga kuganira n'umuryango umwe ariko uyu muryango nanjye kugira ngo nkumenye n'umwana muto w'umukobwa Elvin umubona muri kamera nifuza kubaza nanjye kuko nanjye naganiye n'umuryango numva birandenze nshaka kwibaza ngo ese hano nahageze nte ariko nagira umugisha wo guhura n'uyu mwana Elvin umubona hano muri kamera nanjye numva nshaka kumubaza Elvin amakuru nimeze hano hantu twageze niwe hatugejeje hanyuma bano bantu wabamenye ute nabamenye bagituye arahirya bari bafite inzu yari yaraguye baza kwimukira hanyuma uza kubamenya yego mwese mutuye hano hafi yiga dutuye kurya nyuma Nyamirambo ufite papa na mama yego wowe se wumvishe bikubabaje kugira ngo uze kubasura yego ninde wakubwiye imibereho yabo narumvishije ndavuga ngo kamfashe abantu Imana izamu umugisha ngeza papa ari mu gitondo aryamye nagira ngo pa ngwino ubwire arabyuka ndamubwira ngo azamfasha aravuga ati ni ikihe kintu nzagufasha ndamubwira ngo ni poroje yo gufata abantu arambwira ngo yego hanyuma uhita umubwira muza kubafasha yego umaze gusanga imibereho yabo ukuntu bameze n'ukuntu iwanyu mubayeho wabonye bitandukanye cyane yego wumva bikubabaje yego abakurikiye ihumure uyu mwanya ndagira ngo ugire ubutumwa ubaha kubera uyu muryango wabonye hano njye nababwira abantu bafite umutima wo gufasha nibaze bamfashe kugira ngo dufashe uyu muryango mubona aha kurya birabagoye n'abana murabona ko bibagoye Imana izabaha umugisha tubatubwira abavukiye yavukiye i Nyamagabe mu murenge wa Nkunanyi mu gihugu wa Kindogo ariko niho naho nakuriye za kushaka umugore dushakanye turi iwacu tujya tuzi Kigali kuko kwari turiho nabi n'ubundi kubera nta babyeyi twagiraga turi nk'abakenye tuzi Kigali gutyo mwaje Kigali mu muhe mwaka kimaze imyaka 3 i Kigali waje Kigali ukora iki naje Kigali ndoho gutanyiye ari two babahahiramo abaturage hanyuma uyu mugore wawe cyangwa se umwashakanye mwabanye muri kiri aho mwavukiye mwese mwavukiye hamwe twavukiye hamwe twese turanyaturanye afite ababyeyi se cyangwa ufite ababyeyi twese nk'abatigiye
barapfuye mu ntambara. Hanyuma mu bigaragara mugeze hano I Kigali ubuzima bwatangiye ari ugukora udutete gusa. Nyuke dukora gusa nta kinge gukora nyako nyacyo dukura maya no gukora maya kurya yarimwe mu munsi. Hanyuma hano umuturi twabasanze ni he? Inyamirambo. Iyo uvuze Inyamirambo uvuze umurenge uvuze akarere byaba byiza byose bisobanuye kugira ngo udukurikiye uyu mwanya amenye ahariho. Ndi uyu wa Gabiro akarere ka Nyarugenge umurenge wagwezanenye. Hanyuma hano se ni mu kibanza cyanyu cyangwa murakodesha? Turakodesha. Inzu imeze gutya muyikodesha ngahe? 500. 500 ku kwezi. Hanyuma hariya mwakomotse nta masambu mwari mufite? Yarahari ariko bamwe barayijyanye kubera ko hagisigaye turi abana baraturanye hasigaye hatoye. Ahatoye harahari? Eee. Abavandimwe bawe se wowe? Nkabo. None ubwo amasambu ninde uzayajyana ako gatoya gasigaye? Reka mushiki wanjye wenyine niwe uhari. Yarashatse? Eee. Hanyuma madamu wawe reka nawe tumwegere atuganirize. Hanyuma wavutse ute mbere yo kumenyana n'uyu mugabo byagenze bite watureba hano noneho? Yewe naravutse nyine mbona ababyeyi bose tumaze kuvuka turi babiri mu ntambara twese nyine ababyeyi turababura tuza guhura n'ubuzima bubi bitewe na turiya dutebo twabahaga twatobaga mu bintu by'ibirere. Nyuma baza kutubwira ati I Kigali hari utuntu bakura ku mabaro y'imyenda twavamo utuntu dufite agaciro tukabatunga kuko kuza I Kigali dukora turiya tuntu twabanje kuba mu mudugudu wa Nyakabanda. Umudugudu wa Nyakabanda nyihagera mfite abana bane mfite n'inda ya gatanu baranyirukana. Ntabwo bakeneye umuntu ufite abana benshi batiga bamwe barwaye na bwaki. Ndagomeza ndahabanga njya no ku murenge hose. Ku murenge baza kugerageza bati ntabwo mwakwirukana umuntu ari umunyarwanda mu gihe yishyurira inzu. Ubwo ngubwo twarakomeje turahaba abayobozi babo baratuzunguza ku murenge bababwira ati mwandike abantu tubahe mituweli bakababwira ngo aba bantu ngo nta gahunda bafite. Nyuma mbonye hananiye nibwo nashakishije nahangaha inzu ya makeya turabanza dukodesha inzu hano hepfo itugwaho bwo kuza gukodesha iyi. Ubwo n'uyu munsi tubayeho nabi nyine ariko turiho turashima Imana nuko bimeze. Hanyuma wenda tukiri aho mwabyaranye abana bangahe? Batanu. Tukenye abana batanu. Ubyaranye abana batanu. Abana batanu se ko tubonye babiri hano abandi bari bagiye muri satere ufata amata no kubatekera muri satere mu mirire mibi. Hanyuma uvuze ko bigeze barwara bwaki? Niko nyine babivugaga nyine ubwo nyine bari n'ubundi bari bari mu mibereho mibi nyine. Hanyuma 500 mwishyuriye inzu mubikura he? Tubikura muri utu dukapu iyo turi hafi kwishyura turemera tukanywa n'igikoma cyonyine ku ijoro ariko tugateganya inzu. Hanyuma ubuyobozi hano mutuye baba babizi neza bazi ikibazo mufite? Ntabwo baba babiyobewe ariko ntabwo batwitayeho kuko no muri cya gihe cyo gutanga ibiryo baduhaye kabiri barakomeza bakajya baha abandi na ba nyir'urugo twebwe baratwima ngo tubuhange ibikapu. Dusanze umwana hano wari waje kubasura umwana muto wagize igitekerezo cyo kuba yabasura kugira ngo musangire. Mwe mwabyakiriye mute mubonye umwana muto ageze hano aje kubasura? Twumvise ari nka Yesu udutabaye. Hanyuma aba bana bose uhereye ku mwana mukuru, umwana mukuru mwatubwiye ko afite imyaka ingahe? 12. Umukuru afite imyaka 12 n'umukobwa? N'umukobwa. Iyo nkorera Solange. Ubwo yari niho yari agitangira kwiga. Amashuri bahita bayahagarika. Gutangira kwiga ni amashuri abanza?
Abanza. Usibye we nta wundi wiga? Nta wundi. Abandi bane bose bakurikira nta numwe wiga? Nawe. Abako bajya kungana se ni impanga? Barakurikirana. Hanyuma iyo muganiye n'ubuyobozi wumva nta kindi kintu babatangaza kubijyanye n'imibereho yanyu? Tujya tunababona sugira ngo. Ntabwo tujya tubabona batugeraho. Hanyuma nyiri iyi nzu iyo muyabuze ashobora kubihanganira cyangwa arabasakuriza cyangwa akabasohora? Yihanganaga uretse muri iyi minsi ari kuduha piriyafe. Akuvuga ngo mushaka ahandi? Ntimukimwishyura neza? Ayo tubonye turayamuha, ayatora akagenda aranayanga. Ubu nyine ngo nta kintu ukeneye. Hanyuma wenda hari igihe muba mutaboshye nk'utu tuntu, nta kindi kiraka mwagerageza gushaka wenda nk'umutware akajya kubaka cyangwa se kuba nk'umuyeda ahantu kugira ngo mubeho? Reka naho nyagakora ariko nakabona. Hanyuma ubuzima ubayemo n'umutware wawe mu bwanyu nta kibazo, murakundanye, murafashanya n'abana banyu, nta kindi kibazo wenda usibye ibibazo by'imibereho? Nacyo icyo tubonye turasangira twakibura tukiyoranda nyine tukikoca. Okay, hanyuma rero wenda hari igihe rimwe na rimwe abantu bavuga bati hari abantu b'iwacu cyangwa akanunuka iwacu cyangwa se uwo twasigaranye iwacu, mwe hari uwo mufite ku rwego ku ruhande rwawe nk'umudamu? Njyewe nta n'umwe mfite. Bose barashize? Watubwira umurenge wavukagamo n'akagari n'akarere? Umurenge wa Mushubi, Karere ka Nyamagabe. Umudugudu bawita mu Mugunda. Ubuherukayo ryari? Ntago mperukayo. Ubuse tubonye nk'uburyo tukavuga ngo wenda ngo habonetse itike y'abana n'umutware, wenda ntago mwavuga muti reka tuhasubire tube tuhubatse nk'ako kabanza gato kazigaye k'umutware? Ntacyo twabona tukubakisha. Ariko hari ubwo dushobora kubona abaterankunga uyu munsi, none se ubu kuba ari kuvuga ngo barabasezerera, murabona muri bwerekeze? Ingamba nafashe nuko nari kuzishyura ukwezi kumwe nzafata nkayagura shitingi ajyamo ku muhanda nkashinga burende. Hari inze nta rwego na rumwe mwigeze mwegera rw'ubuyobozi ngo muganire? Ntako. Okay, hanyuma aba bana mutubwiye ko bagiye muri santere, ninde wabajyanye muri santere papa? N'ubuyobozi, ni umurenge wabajyanye. Niba muri Nyakabanda uwo mwana yaramerewe nabi cyane bamushyira muri santere, ariko bamushyizemo atari ku bw'ubuyobozi bw'umudugudu, ni ku buyobozi bw'umurenge wa Nyakabanda. Niyo munsi niyo mpamvu ngiye kumva numva barambwiye ati jyana abana bajye gufata amata. Nuko byagenze ubundi nari nzi ko bananyibagiwe. Ubuse mugira telefone ku buryo umuntu ashatse kubahamagara yabahamagara? Ntayo. Nta telefone mufite? Fike nari nyifite ariko yarapfuye cyangwa ngiye kugura iyindi. Hanyuma simukadi yawe? Simukadi yanjye yo narayibuze ariko narayibuze. Ubu kuvuga ngo uwabakenera ngo bavugishe ntago yababona? Ntiyatubona. Nkeka dusigiye nka nimero ze ikajya dukira wenda tukamuhamagaraho. Hanyuma ku kijyanye wenda n'imibereho yanyu, mushobora kuba mugira akanya gato ko gusenga? Turasenga. Yarabihagaritse. Hari ahantu mufite mubarizwa? Hari urusengero mufite mubarizwamo mama? Hashize igihe njyewe nasengeraga muri ADEPR naranahafatirijwe, ariko hashize igihe kinini najyayo ubwo naraguye nyine. Ntiwaba waraguye se kubera ibibazo by'ubuzima wenda aribyo byaba byaraguteye kugukumva ucitse intege? Ni ibibazo nyine. Umudugudu wasengeragaho se barakuzi? Baranzi. Wasengeraga kuri umudugudu? Nari nyine ku Gikongoro ndi umwana. Kuva mwagira i Kigali nta hantu mwigeze mugira gusengera? Ntawe nigeze njye.
Numvise bitabazamo papa. Kwera nyenebereho nibi iki gihe. Mwiyaburaga ko yaya gusenga siza abanya nyacyo bafike. Ubwo nyine umunyagwa gutyo. Nyaki no ngo ngaje ngari mu riringi. Nyanasenga rwose njanje mu cyumba cy'amasengesho. Utarajya hani Kigali. Eh ngiri ku Gikongo. Eh ngiri umusore nkarasengaga. Rwose nkanasenga ya hatari nyinanye kanyereka nyubungu. Ngungu rwose iyo ndi gukera ikorasi ugira ngo ngitasikere buzi. None se kutongiye kugera hano Kigali ngo utekereze kuba wajya mu rusengero n'abandi bari mu rusengero musabane n'Imana. Ikibazo y'inyanyu ubukenye rwatuma nabaje kugenda. Ubu kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru uba wiciye hari uri kuba turatuntu. Umwaka ugashinga ikaze. None se nk'umugabo ubona inshingano z'umugabo kuba uri umugabo hanyuma ukabona bidakunda neza kuba wenda utagira gutya ngo ushakishe byemere ubona biterwa n'iki kuba utubahiza inshingano zawe nk'umupapa. Impamvu gukenera nyine ni ubukene nyo guca umutwe gusa nk'uwacaye umutwe. Bikere n'abandi bagenda basesereza gutyo abayobozi bagiye batandukanye. Hari abayobozi beza, hari n'abayobozi babi. Nyo kuba ndiho nk'uko abayobozi bo hejuru ari bo bakindesheje muri Kigali kubwo abayobozi bakishije bugufi yaba hafi hano banyirukanye ryarangiye kubera ngo ndi umukenye. Ngo nyako washaka mu mujyi wa Kigali ntibashaka umuntu w'umukenye ufite abana. Ubwo rero nanjye kayigenya ikinga ukuboko gutyo ariko ndacyaburi no kubera inama. Ubuse ukomeje kubyara cyangwa warekeye? Narekeye aho twarafunze. Mwarafunze. Kuba mwaratekereje kubyara abana batanu bose mbere ntimwigeze mugira icyo gitekerezo mama? Mwana se ko ari yitanga urubyaro ushobora no kwifungisha rukanga rukaza. Ariko ruje ntabwo arwanga kuko ni rwo rwa mbere. Ni nabwo butunzi dufite Imana yaduhaye. Hanyuma se nimwe ntabwo mwigeze mutekerezaho mbere ngo mufungishe urubyaro nk'uko ubu ngubu mwabikoze noneho? Njyewe nagiyeyo rimwe ndazi icyo gihe bimerera nabi cyane ndongera nsubirayo ariko n'ubundi ntacyo byamaze niyo mpamvu byanyeretse ko Imana ari itanga urubyaro. Nshuti zacu badukurikiye muri uyu mwanya hari ubwo amagambo aba yashize umuntu yabuze nk'icyo avuga. Mama, iyi niyo nzu mubamo ngira ngo niyo tubamo. None se ko tubona n'ubundi runzemo amatafari icyo nakwita nk'ibyumba runzemo amatafari mubahehe? Hano muri aka koridoro ubona niho murara muri batanu? Niho turara mwese n'umupapa n'abana bose? Twese nyine turi yoranje. Hanyuma inkono nazo mukazitereka hano? Zitereka hejuru y'ayo matafari. Shuti zacu abadukurikiye, ntabwo ari ibintu byoroshye umuntu yavuga. Uri umuntu wese ufite umutima wagerageza kumenya abantu bantu ubuzima babayemo. Niba nawe uri umuntu ufite umutima utabara, Elvi, hano hantu warahageze urahitegereza nk'uko natwe twabonye? Yego. Wumvise ufite agahinda ubiganiza papa na mama? Yego. Papa yakwemereye iki se na mama? Mama yaranyemereye nzabikomeze ngo ni byiza. None hari abantu badukurikiye muri uyu mwanya, urumva nanone wababwira iki? Kumva nababwira ngo abantu ngo baze badufashe kugira ngo Imana izabahe umugisha ibajyane mu ijuru bishime. Okay. Shuti zacu, wowe ufite umutima ufasha kandi umutima utabara, Imana nigushigikira uyu muryango. Tugiye kugerageza uko dushoboye tubasigire telefone ku buryo wifuje kubahamagara kubavugisha wabageraho. Nimero zacu muraza ko muzibonaho hasi. Mama, uyu mwanya hari ikintu wumva wabwira abadukurikiye muri uyu mwanya? Ikintu nababwira nuko nabashimira ko mwadusuye. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze ibakoreshe. Aho twebwe imibereho nyine tubayeho niyigiye
tumeze nyine ubutwarihebye uwagira icyo akora yagikora Imana ikaza bari imuhemba natwe tukamushimira ku giti cyacu. Shuti zihumure, shuti y'abadukurikiye mwese aho muri hirya no hino ku isi, ntegeza ku Imana njya mbivuga nti Imana izatubaza ibyo yaduhaye, ntabwo Imana izakubaza ibyo itaguhaye. Iyi nzu barimo bayishyura ibi mafaranga 5,000 nkuko bitubwiye, irunzemo amatafari, ntekeza ku cyumba duhagazemo ni metero nk'ebyiri kuri metero imwe n'igice, niho abana 5 barara na papa na mama, nta hantu 7 baharara. Matera murayibona uko imeze, hanyuma baryama murahabona. Uri umuntu wese ufite umutima wagira gutekereza ukabavugisha, ntekereza ko Imana yo mu ijuru itabane yo kubagirira neza kuko izi mibereho yabo. Reka mwese tubashimira muri hirya no hino ku isi. Njye narikuzo Emmy nk'ibisanzwe, turakomeza kandi mu biganiro bikurikira.